ni mu birometro bice cyane urenze umujyi wa Kayonza werekeza mu karere ka Ngoma. Turi mu rugo rumwe mu baturage batuye muri ako gace. Abagize umuryango bari gutegura amafunguro ya kumanywa. Twasanze bahati ibirayi bigaragara ko barimo kubikura mu murima bitarera. Aka ni agace k'intara y'Iburasirazuba kavuzwemo amafu mu mezi make ashize. Ni amafu yahawe amazina atari make nk'uko Valentina umwe mu batuye muri aka gace abivuga. Ni nzaramba nishira umuteto nifunga serire duhurire ku mufungo ubwo barabwira bari bari abantu bafite uko bari bameze bose bari baringaniye n'amazina menshi tavamo. Aho ibice bimwe na bimwe by'intara y'Iburasirazuba bitangiye kumenekeramo imvura, abatuye muri ibyo bice bavuga ko bafite icyizere cy'uko aho imvura igwa ayo mapfa ashobora gushira cyangwa akagabanuka igihe imvura yaba ikomeje kubonekera igihe. Ubundi muri cyagiye cy'izuba izuba nyine ryava ukareba hirya ukareba hino ukabura ikintu wafata, ariko kuva aho imvura itangiriye kugwa ubu ngubu nta kibazo cyane dufite. Urebye ubu ngubu bitangiye kugabanuka kuko uraza ugasoroma nk'uyu mushogoro ukagira n'ubwo buteja bw'ibirayi ugashyira kuziko ugateka ugashobora kubaho. Turi kuyikirada mbona ko turi kubona ibirayi tukabona umushogoro tukagerekaho tukahembuka. Iratanga icyizere, abantu bose bamaze kwizera ko inzara igiye gushira. Ibirayi nk'ibi urabibona, ibishyimbo bitangiye kwera bahinze mbere, imboga zarameze, inzara mbese irimo iragenda ishira. Muri utwo duce tubonekamo imvura ngo n'ibiciro bya bimwe mu biribwa nabyo byatangiye kugabanuka. Ibi nabyo ngo biratanga icyizere kubera ko ikiro cy'ibirayi cyaguraga 3.5 none ubu cyageze kuri 200. Urumva rero ko ibyo kurya byatangiye kuboneka. Ku rundi ruhande ariko ngo hari n'ibice bitarabonekamo imvura cyangwa ikagwa ari nke. Muri ibyo bice birimo imirenge imwe n'imwe y'akarere ka Nyagatare na ka Kayonza, uturere n'ubundi twibasiwe bikomeye n'ayo mapfa, aho ngo haracyari ibimenyetso bikomeye by'ayo mapfa. Imvura iri kugendegwa uruhande rumwe, kubo ihano muri Kayonza imvura iri kugwa, ariko ngo aho bitazakabarondoho nta n'imvura yahageze, nta bishyimbo n'ururabo. Ariko nyine n'ubundi bizasanga abantu benshi abenshi baranashize. Umva ariko kabarondo mu bice bimwe nta mvura iriyo, ari umukungugu iragenda igwa ibice za Rwinkwavu hirya hose nta mvura iriyo. Mbese n'abavuye baza hano baza bavugishwa bati mwebwe turabona mfite imvura twe turashira, cyangwa ubundi ukabona baraza gusaba. Ibice bya Rwinkwavu barafashwa, barafashishwa ibigori ibiro bitanu ngo bikamara ukwezi mu nzu y'umuntu babirya, ari abantu b'imiryango itanu. Mbese amapfa avuzwe mu ntara y'Iburasirazuba yagize ubukana bwinshi mu mezi y'ukwa gatandatu, ukwa karindwi ndetse n'ukwa munani. Ni amapfa yatumye ngo hari n'abaturage basuhukiye mu bihugu by'abaturanyi nka Uganda, abandi leta ibafasha kubona ibiribwa n'amazi yaba ayabo yo gukoresha ndetse n'ayo kuhira amatungo.